Umwana uyu niwe mwana wawe? Ni umwana wanjye. Nuko noneho namuzanye, none yamuhaye umuti, arawumusize, ugundi arawumuha, ararebye, ari kuvuga ngo uyu. Yaje atareba, atavuga? Atareba, amaze gatatu atareba, atavuga. Ariko noneho cyane cyane amaze nk'imyaka 2 arwaye igisebe adashikagurika. Amakuru? Ni meza. Bakwita nde? Gira impuhwe Mika. Bakita? Gira impuhwe Mika. Mika? Mm. Mika sha, ndagukunze. Urumva umeze neza? Mm. Hey, ahantu mama tubwiye se urwaye haje igisebe, hajya hakurya? Mm. Hakurya gute? Neza. Hakurya neza? Na Nabi? Nari mfite, bari barandoze umwangaro. Umwangaro wari umeze gute? Bishaka kuvuga iki? Wenda n'abantu badukurikiye, nanjye ntabwo ndimo gusobanukirwa, umwangaro bishaka kuvuga iki? Nyine naragendaga nkarara iyo mbonye, aho bwije nkarara iyo ngiyo iwacu, mbese bakamara nk'ibyumweru 3 batazi iyo mba. Zoherereye mu duce tugiye dutandukanye. Uyu ni Umutako TV, ndi MC Seti nk'uko bisanzwe. Ahangaha turi ntabwo byoroshye, ndagira ngo uze kubana nanjye, tugendane, tuze kujyana ku musozo w'uru rugendo, ku musozo w'iyi nkuru nshaka kumenya mu buryo bwimbitse. Ni nyuma y'uko ngo umubyeyi, sinzi uko byagiye bigenda, umwana ubuzima ntabwo bworoshye. Ahangaha rero niko nari maze kubwira, ndabona na bagenzi bacu bamwe na bamwe bahari, ariko ngo umwana byageze n'aho ngo itako ripfumuka, ngo ariko ngo uwo muganga aho bari nje mazi, ariko nanze kwemera, reka mbanze menye ibyimbitse. Ni MC Seti, udufashe tuze kubana nawe, tubasanze hano. Twaje kwivuza ahangaha. Ubwo nyine ni ukuvuga ngo uyu mwana wanjye asanzwe afite ikibazo cy'ubumuga. Ariko noneho nagiye kureba, amaze gatatu atareba kandi yavugaga akanareba. Arahuma rwose, ntiyavuga. Haza umubyeyi arambwira ati: "Rero hari ahantu uyu mwana ugomba kujya kumusabira umuti mu Kinyarwanda." Ati rwose, ati yahaye n'umuntu umutima ubusibye ejo bundi, ati ku mwana nawe wari warafashwe ngo. Umwana uyu niwe mwana wawe? Ni umwana wanjye. Nuko noneho namuzanye, none yamuhaye umuti, arawumusize, ugundi arawumuha, ararebye, ari kuvuga ngo uyu. Yaje atareba, atavuga? Atareba, amaze gatatu atareba, atavuga. Ariko noneho cyane cyane amaze nk'imyaka 2 arwaye igisebe. Igisebe ku kibuno. Ayo makuru nari nyafite, ni igisebe ngo cyarinjiye kirapfumura? Kiratobora, kwa muganga barananiwe. Ubwo numva ngo nta hantu ndaravura, byageze naho nanjye njya nivurira mu rugo, nkajya kugura suparadara. Icyo gisebe kimaze igihe kingana iki? Imyaka 2. Ariko None kuba waragiye kwa muganga bikanga, ni ikihe cyizere ufite cyo kuba ujanga, kandi ukaba urimo kuvuga ati na hano ni kwa muganga? Hatandukaniye hehe no kwa muganga baba baragiye? Ese niyo mpamvu aha ngaha hose urimo kuhahuza no kwa muganga? Njye impamvu rero ni uko kwa muganga bakinaniwe. Kandi kwa muganga njye naravuje ubumuga bw'imiti, muvoma, kunya, ni ukuvoma no kunya byo barabishoboye, ariko ikibazo cy'igisebe cyarabananiye, kandi noneho n'ikibazo cyo kutareba no kutavuga, yaramaze icyumweru. Ubwo ni umuntu wahanyoboye, ariko ibyo byose yamusize umuti, none ari kureba kandi ari no kuvuga. Ubu wamuzanye atareba? Ari Atareba. kuvuga? Anari no Amakuru? Nta kibazo, adashikagurika. Amakuru? Ni meza. Bakwita nde? Gira impuhwe Mika. Bakita? Gira impuhwe Mika. Mika? Mm. Mika sha, ndagukunze. Urumva umeze neza? Mm. Hey, ahantu mama tubwiye se urwaye haje igisebe, hajya hakurya? Mm. Hakurya gute? Neza. Hakurya neza? Na Nabi? Oh, pole. Ubwo bivuze ngo muri 2012, ubu aho tuvugira arimo kuzuza imyaka 10, kuko turi 2022, 2012 haciyemo imyaka 8, tujya 2020, 2022, ubu ni imyaka 10. Watweretse aho ngaho gatoya, cyangwa niba bitagoye? Ujya ujya gusenga? Gusenga njyayo rwose, nabambwiye ati rero uyu mwana ni ukumujyana mu kinyarwanda. Gusenga njyayo ariko ntacyo byakoze. Wizera Imana se? Imana ndayizera nabyo. Kutizeye se ko yamukiza ugahita mu baganga? Nuko wabonye itagifite imbaraga? Oya, Imana nayo rwose pe ifite imbaraga cyane bikomeye, ariko noneho no kwa muganga mu kinyarwanda naho hari aho bagize ubushobozi kuri uyu mwana, bagize ubushobozi bafatanyije n'Imana n'ubundi. Ariko amafaranga ari buguke waje yitwaje? Amafaranga rwose namuzaniye, amafaranga ni makeya kuko yagize n'impuhwe kubera ko uyu mwana ameze gutya, no kuba ndishoboye nabyo nuko. Hashize igihe kingana cy'umuvuza? Imyaka 10 kuva avuka muri 2012 mbuza kugeza amagingo. Ese wakibuka wagereranya nk'amafaranga umaze kumutakazaho byibura? Amafaranga nari mfite akabanza nari naraguze narakagurishije, ubwo nta kindi nagezeho, ariko abavandimwe duhuye n'abavandimwe n'abandi b'uruhande baramfasha bakamba udufaranga bamujyana kwa muganga. Hari icyizere se ubona cy'uko yakira, cyangwa ubona n'ubundi ari kugira ngo wenda ukomeze umufashe, ariko ubona nta cyizere cyo gukira? Icyizere ndakibona kuko ubundi ntiyavugaga ntiyafataga, ariko basigaye afata. Mbega n'ubushobozi mbura no ku ishuri, mfite ubushobozi namujyana no ku ishuri akirirwana n'abandi, ariko ubu ngubu ubushobozi uvuga ubwo ni ukuvuga baguciye amafaranga ese nibura uburyo uvuga uti ndabura buno bushobozi kugira ngo umuvuze? Ubushobozi bwo kumuvuza ntabwo nabona njyewe, ariko noneho mbubonye yakira kuko mbona nyine narimo nkubaza ukeneye ubushobozi bungana iki? Ubushobozi hari amafaranga bakubwiye ku buryo uvuga uti n'uyu mubare nkeneye, ubushobozi uvuga ni ubungana iki bubona bwamukiza? Ubushobozi ngubu ngubu kumujyana no ku ishuri nabyo ni amafaranga. Ubundi ubusanzwe ubuzima ndimo ndakodesheje, kandi noneho gukodesha ni kode ndibura n'ibikoresho mukoresha nta n'iby'amafaranga byose. Ikihutirwa se ubona arimo kumujyana ku ishuri cyangwa kubanza kumuvura agakira? Ni ukumuvura agakira, yakira nkabona nkazamujyana ku ishuri, ariko ibyo byose nta bushobozi mbifitiye. Ibyerekeranye no kurya cyangwa kunywa byo bimeze bite? Yo kurya bijya biboneka rimwe na rimwe, ariko ibyo ashaka ntabwo abibona. Aba ashaka iki? Ubu ngubu ko ari aha ngaha ibiryo ararobanura. Abasha kurya iki? Ubwo ni ukuvuga ngo ni utuntu tworoshye natwo tw'amafaranga. Ibibazo bibiri wenda kugira ngo tugerageze turebe niba tubasha kuvugana na muganga. Wari utubwiye ati inyuma gato guhera muri 2012 nibwo hatangiye kumuvuza. Icyo gisebe nibwo hatangiye kukivuza, cyangwa kuba ari kugendera muri aka kagare aragenda nk'abandi bana ko mbona amaguru yihinnye, guhera muri 2012 nicyo watangiye kumuvuza? Icyo natangiye kumuvuza yavutse afite ubumuga. Yavutse afite igisebe mu mugongo bakikuraho. Ubu ntabwo agenda. Ntabwo agenda, dore ubwo bari afite sonde, basizemo sonde aha ngaha n'izindi sonde kujya kunyara ni ukusera sonde mu gitsina. Ibyo turaza kubireba yego. None ikibazo cya mbere kujya tugerageze ture muganga nkubaze n'icya kabiri. Muri 2012 nibwo hatangiye kumuvuza kuri icyo kibazo yavukanye nabwo cy'ubumuga, cyangwa n'icyo gisebe afite kuri iyi saha? Natangiye kumuvuza ku bumuga, ariko iki gisebe cyo cyaje kimaze imyaka 2. Naravuje biranga, ariko nicyo nazanye n'aha ngaha kureba yarebye, kuko yari ubundi ntabwo sinzi ibintu uburyo yafashwe, ariko ngira ngo wenda ni ako karande k'igisebe, kuko igisebe naravuje hose byanze gukira, ariko muganga nawe wa kinyarwanda ambwiye ko agomba kumushobora. Okay, ikibazo cya kabiri, impamvu uri hano kwa muganga. Wajuje kwa muganga urumva yuko atarebaga atabasha kuvuga, yarebye yego, kandi urumva ko arimo kuvuga mu kanya arimo kutuvugisha. Ese wamuzanye kwa muganga kugira ngo abashe gukurikirana n'ikibazo cye cy'ubumuga, cyangwa n'icyo gisebe waje kuvuza gusa? Ni igisebe, ni igisebe, ariko n'ubumuga nabwo. Mara abanyamakuru rwose mwanzabira n'ubufasha hanze no kumva bari kukumva badukurikiye sawa, murakoze. Tubasanze hano kwa muganga, nagira ngo menye nkawe impamvu uri hano kwa muganga nyamukuru, wajuje gukora iki? Naje gushimira. Wajuje gushimira iki? Bari barandoze umwangaro. Umwangaro wari umeze gute? Bishaka kuvuga iki? Wenda n'abantu badukurikiye nanjye ntabwo ndimo gusobanukirwa, umwangaro bishaka kuvuga iki? Nyine naragendaga nkarara iyo mbonye, aho bwije nkarara iyo ngiyo, iwacu mbese bakamara nk'ibyumweru bitatu batazi iyo mba. None banzana kumvuza hano nyine baramvura birashira, none narije gushimira. Wari uje kumushimira ko byagenze gute rero? Ko byarangiye. Ntabwo ukigenda ngo iwanyu bakubure? Oya, ntabwo nkigenda ngo bambure. Ubwo se nk'iyo wagendaga wabaga umeze gute? Wamaragaho igihe kingana iki? Namaraga nk'igihe kinini ntaragera mu rugo, mbese nkarara mu gasozi aho mbonye hose, nkarara iyo ngiyo batazi iyo mba, bakanshaka bakambura. Yego, ni gutyo bimeze. Okay. Wenda ubwo ibindi turako uje kumushimira se uje witwaje iki? Nje nitwaje isake. Iriya nkoko niyo umuzaniye? Yego, niyo muzaniye. Niyo yari yaragutumye? Yari yarayintumye. Yego. Okay. Nawe tugusanze hano kwa muganga, nagira ngo ubwire ku bantu badukurikiye niyo mpamvu tugusanze hano kwa muganga. Birumvikana naje nzanye n'uyu muvandimwe, yari umwana w'umukobwa nyine wagendaga tukamubura, tukazamara hafi n'ukwezi twarabuze ahantu yagiye. Mwari muziranye uyu nguyu? Twari tuziranye. Muri icyo gihe rero byagendaga gute wenda? Mbo byatangiye nyine tubona umwana agenda akarara iyo, nuko tukazashira nk'icyumweru. Oya, hashiraga nk'icyumweru tukazahura n'abaturanyi bakatubwira ati yewe muzi ko wa mukobwa wanyu twamubonye aha n'aha, tukazashaka ahantu tukagenda. Ubwo aho twamuboneye rero byabaye ngombwa ko tumuzana ko uyu muganga, ubwo ku bw'amahirwe tubona arakize. Twari tuje gushimira uyu muganga. None ubu ngubu muganga muje kumushimira, nkawe wenda wari usanzwe umuzi, arambwira ati ntabwo bikiba. Nibyo koko ntabwo akibura? Ntabwo akibura, ubu ngubu ni umukobwa wo mu rugo, ni umwari pe, ni umwari, nta bintu birebire mbese nk'uko yagendaga akamara ukwezi iyo ngiyo. Urabona ni umuntu w'umwari, kuba yamara ibyumweru bitatu tutamubona ukwezi mu rugo cyari ikibazo, ariko kuva twamuzana hano kwa muganga ni umwari uba mu rugo, turashimira umuganga. Sawa, urakoze, turaza kubimenya. None watubwirira muganga yuko hari abantu bamushaka? Hanze mubabyerera ari mu nzu. Mubwira ati hano hanze hari abantu bagushaka. Twinjije inkweto nta kibazo. Naruturutse ibyombo. Uri hano se kukihe kibazo? Naje kwivuza. Kwivuza iki? Ndatwite ariko inda yanjye nyiviraho. Mukeba wanjye niwe wandangiye ahangaha ngo baravura. Ubwo rero nanjye nari naje kwivuza, naje gufata umuti wa nyuma. Ibyo bintu wari ubimaranye igihe kingana iki? Nari mbimaranye amezi 7. Amezi 7? 7. Amezi 7. Wamenye gute se ko wabikoze? Uko navaga cyane narivuje no mu miti ya kizungu biranga. Abantu kuza mu Kinyarwanda. Yego. Urabona bitanga umumaro se kubera ko utari umuti wa mbere uje gukora? Bitanga umumaro, ntabwo bikiza cyane. Ni iki cyatumye uza kwivuriza hano nyuma y'uko wagerageje kugenda kwivuriza mu kizungu nk'uko ubivuze ati naratwitaga inda nkayiviraho? Ni iki rero cyaguhaye icyizere y'uko ugomba kuza hano ukaba wakira? Nuko hari umugenzi wanjye waje kuhivuriza arakira, niwe wandangiye hano. Niwe wakurangiye hano? Ubu nta mafaranga baguciye se? Barayanciye niyo nari nazanye. Baguciye amafaranga yawe? 40,000. 40,000? Yonyine? Yonyine. Mbese ubwo iyo yabura byari kugenda bite? Iyo nyabura urumva yuko nyine. Muga wamfasha kuri iyo mikoro. Aha. None muga dusanze muri mu kazi, turabona ibintu birimo guturagurika. Ibi ni biki birimo guturagurika? Ibi ngibi bifashisha ku ihembe kugira ngo babashe kuvura abantu. Nta kiraba. Nayo wayifata iyo mikoro. Hanze tuhasanze umwana ufite ikibazo, icyo kibazo kizakira buriya. Uriya mwana azakira. Tuvura indwara zose. Uvura indwara zose? Ariko mujya mubeshya abantu indwara zose. Ntabwo tubeshya. Na sida se urayivura? Bo tuvura indwara zose za trikomanasi, tukavura indwara z'ibitegano. Tukavura imikesha, tukavura amandayima, ubwo tukifashisha n'ihembe. None muga uyu yari amaze kudusobanura, wenda reka duhere kuri uyu, turaza no kugaruka ku bandi barwayi tubonye hanze. Uyu nguyu arimo kugira ati nari maze igihe ntwite nkasama ariko inda nkayiviraho, none izi saa tumusanze hano, kandi murakoze kuba mutwemereye kwinjira. None ubu ngubu ubwo tuvugana uyu mubyeyi ni ubwa kangahe wari uje kwivuriza hano? Ni ubwa kabiri. None kuri uyu munsi wa none wari ugarutse kwivuza, byari bimeze bite? Nari nje gutwara umuti wa nyuma, yari yambwiye ngo nzane n'amafaranga, nibyo byari binzanye. Ikibazo cya mbere ukiza watubwiye ngo warasamaga inda ukayiviraho, nibyo? Yego, nayiviragaho. Ukimara guhura na muganga bwa mbere wabonye byaratanze iki gitandukanye no kuba ugarutse bwa kabiri? Kubera ko twarahuye ampaye umuti byaroroshye, ntabwo bimeze nka mbere, ubu ni nkaho ndi gukira. Bivuze ngo uko biri si bimeze nka mbere. Ntabwo bimeze nka mbere, kuko mbere ntabwo navaga mu nzu, nirwaga mu nzu, ariko ubu ndagenda. Okay, muga tugana ku musozo, uburyo ki uvuramo abarwayi bawe ni buryo ki uvuramo abarwayi bawe tugana ku musozo? Bo tugana ku musozo, ngenda baza agashyira mu muhembe, nawe ashyira mu muhembe nkamenya isinzi ahantu ho nzahera. Niba ari imikesha hari imiti tumuhereza. Imikesha ni ibiki? Wakunze kugaruka kuri iryo jambo. Imikesha ni ibintu batega umuntu bikamufata, mbese ari kubwira kikubita hasi. Ni ibitegano. Ni ibitegano. Noneho izindi ndwara uvura? Ivura n'izindi ndwara zose, amibe, za sikarisi, ingwe, ibitambikano, ibirogano, byose nta ndwara tutavura. Bivuze ngo nurama muri hanze ufite umwana watobotse harakwita ko bigaragara ko bamuroze cyane indwara yizanye. Bo hari ukuntu umuntu abirebera ku ihembe. Iyo ubonye ukimara kurebera ku ihembe wasanze uriya mwana baramuroze cyangwa ni uburwayi buri aho busanzwe? Nasanze baramuroze. Nicyo nashaka kumenya. Mugareka tubashimire, mugire akazi keza, ariko icyo nshaka kubanza kumenya, iyo mikoro yanjye naguhaye ntizereye ko mu kazi kawe ntakiri bwononeke, nta kibazo iyo mikoro iri bugire kuba yazengurutse muri iyi miti yanyu? Nta kibazo kabisa. Okay, reka ngushimire. Ni MC Seti nk'uko bisanzwe.